ibaga ahubwo umva nagatsimbye subizi se nanjye nagiye kugatsimba nyine mu gihuru ngiye kugenda noge nk'umuntu ugiye ahantu mite comoka nyine wapi ntago barabukwa ahubwo bag yageze ubu yageze muri gare simfite gutega se niyangombwa ndahita mbwira Olivier antware kuri moto andepose muri gare mpita ngenda sawa nyine ubwo ahubwo nsange mwatetse ndakeka ngo muteka amafiriti Allô? Oui. Yes. On va ça. Uri he? Mu rugo mane. Waba uje gushaka icyo? Ase ngure mu rugo kandi numvise ngo bakwirukanye. Inde wanyirukanye? Nuza garafere wacu. Arafere mane zibintu ngore yashaka ura mureze. Zuma mubwire. Amayeko no kuna ina bitu dufaranga mane nakodesheje gito mane natashye mwe muri kakarakane yaragiyemo. Ese aya mafaranga uri kumbwira ubundi wayakuye konje ko ataduhembye. Aiga mane uri umureze nyine nese kutaba umunye Kigali nge nagiye niziga amasenga magana 200 urumva. Menye impamvu. Umva se menye impamvu bakwirukana. Nuko we aya mafaranga uri kuvuga wasanga ari yo wamwibye. Okay, nakibazo noneho uri muri Umva se. Ikiye. Okay, none murabizi. Najyango numva nyine kuntu neze nyine ngewe ntago ndagigegera ngaho mu rugo. Nanya kuko nanjye ndimo gutaha. Uragenda mu rugo nakwirukana nawe yabambye ufunguza. Nanjye nageze ute? Ahubwo uri kunyemera kandi nawe yakwirukanye uraza kuncumbikisha. Ucumbika ya rwose ntago yabinkora mane garafere mane ndamwubaha mane. Garafere ndamwubaha ntago yabinkora ahubwo wowe ucumbitse he ngo nze ngo nkurebe. Ariko wemere ko wowe impamvu kwirukanye ni amaronji. Amaronji. Y'amaronji. Ako uribagiwe ko yuko ari wowe wajya guyanumaga kugira ngo nje kuyaca kugira ngo ukunde uyarye kugira ngo ubone n'ubuzima kugira ngo ubeho. None urimo kumbekera ngo none urimo kumbekera ngo ni njyewe. Tamana angawe ngo kumbekera kabisa. Mubwire ibihese. None tubonana urumva? Ni kuri yagito yimwe najyaga kubaza inzu n'amafaranga ngo gasinzaza kwishyura urumva? ujya kujya kureba abakobwa Mbangubwire sibyo mbangubwire man boss ni mukuru arabizi byose urumva man ntabwo mburana nawe man umva ngubwire n'icumi ndari kwimye noneho shaka mbe nicariye hano jebe mbe nirebe komete muri telefone nanjye nyine shaka untunze tachi use niba karagaye nene ari kuzabona tachi Nari kumye kubera kuri kumburanya urumva? Ngo yishume nk'umuvandimwe w'umuntu twabaye. Asha ko bize ko twabanye neza. Ibintu byose ukumwe byatewe n'iki kugira ngo wowe bashe akwirukane nanjye ngabinzanemo. Urumva se? Urafite nubwo ari umukire ngiye nene kujya mu kavumo kanje urumva? Nanga ibintu bya stress.
ko nze ko nawe niba ugiye muri geto urumva yego ubwo geto buriya bwo uzashobora kuyibamo ko nzi ko ukunda abakobwa cyane none se ari nyinshi y'abakobwa nyine umukobwa mufite umushere wanjye wa wundi waje cyagiye girafrene reka nkubwire nituza tukabana rero mbabara ntihazagire umukobwa n'umwe winjiramo azaza yinjiramo ari uko njyewe nahari nagiye ihene yanjye yawe usibye hari wambikije ihene yanjye iri he ihene ntawe sinone sinjye uri kuza kumbaza ihene mwa nayikubaza nese njye ihene hari wambikije nukuri kandi nuko mwihakana abantu ihene yanjye nagwaye mva mu tutarwana ihene yanjye ujya kuva mu rugo imitwe yanetse urayibagira ndacyagiye yese ngiyeho ubwo nahuriye he nawe ndakuzi iyi fone wayiguze iki iyi fone se isi fone kari umuntu yanyihereye yayigwaye se mu biki hoya ndefurira cyane iyo waguze ihene yanjye ariko njye hari ihene wamaye narayiguhaye imitwe yanetse ntayo wamaye iyi fone ndayikwakanye itware nanjye bongo iki ndayitwaye no fone aha ese niba yishyurira bivuze ko nanjye nakazi nanjye nazaje turarwana n'ukuri ntago nkuzi ntabwo urancika n'ukuri ntago nkuze rega oya ntabwo wancika n'ukuri ahubwo nshaka ibishaka ariko se biza bitese ese ubwoko utarimo uramanuka nta mu cyaro Kimironko ni ugiye kujya uhita ufata iki ariko nyine ubwo ngewe hari utuntu nshaka kuguha nyine ubanza kuzancirira bari abantu ihene yanjye twavuye mu rugo umbwiye nguje i Kigali ihene yanjye nkayibura wayitwaye rya ye nta hene yawe natwaye ariko ubundi si ubwo rukono ufite yajya ngo n'ubwo iki ni urwo kugutsibura ariko se nanjye ndabifite ngo iki noneho yinkubite nanjye nyigukubite no ushaka kurwana muri make unkoreho unkubite nayo ngukubite n'umugabura ihene yanjye wansubije ihene yanjye ariko ngiye hari ihene yawe amaye ushaka ko tubikorana mu ntambaro wamaye ihene yanjye nareba ubwo nyine niba arizo ushaka niba arizo ushaka zibera imbaraga nanjye ko nzifitera ngira ngo ifiriti naryaga i Kigali nayiriraga ubusa undi saje gukora iki hano mu cyaro mwese birakureba mwese ntaza hari uwo ndi mideni ihene yanjye candagazwe ntabwo urabimbwira ariko ntabikubwirara ku ihene yanjye aha iriya hene ni ukuri uranyishyuye ihene yanjye ntabwo aha nidushake turwane ariko ihene yawe bike ariko ushaka nyamara ushaka kuzanyambura mwayo ariko sha urayimba turarara turwanya ariko ibiki oya turarwana ibiki turarwana kandi rwana nawe ibiki ahubwo dore buduramuna kuguhamagara amamagara si icyuma
bimeze biti sha ni amahoro tu ni amahoro cyane rwose ahubwo se ikintu nshaka kubwira cyagiye ubushize narakwamagana nshaka inzu ariko ubu ngubu mbonye yanzu ntabwo nikikeneye pe. Hano ruguru Mani santi yarahinze mani dore mani niba ufata icyabiri cyo kurana yago nakundi icyabiri ari nta naraburijwe nta kundi moto wajye uzana moto yawe ko iyi moto iramba mani yewe utane twongera gura ntabwo ndigera moto ariko yageze gutera kasike y'abasani ubona nayo mfite urufunguzo rwayo nayo ngiye kuyikwereka kugira ngo uhite uninjira. urebye njyewe na mukuru wanjye twamaze kwiyunga ntabwo nshaka yuko natandukana nawe kandi urabizi kandi mukuru wanjye ngomba kubana nawe neza kandi ndamutse ngiye gushaka ahantu ho kuba hanjye nyine ntashishwa n'inzara kandi mukuru wanjye niwe wamenyeraga buri kimwe cyose nkarya nkaryama ngasinzira. Rero ushaka wawe mani wiyihoreye ahubwo niba ufite undi mukiriya wazamushakira nawe akaza akayibamo ntacyo.